byihuse kandi nakubwiye ngo byose nta kibazo ariko twereke gihanye kigaragara ibyo bintu byose urimo radushinje kuki umva ko gihanye murashaka gihanye yes ibintu byose bigashaka nicyo nshaka okay so amafaranga ibintu byose ngabanya humuma dusimbukire aya ubungu hari umuseke wabandisha ubundi gura mugo kumbere yo kwica kiragikire uko uyu nguye akabanza gapfa uramugora akabanza gapfa bikarangira wabaza kubona ko nta nkurikizi tugakurikizaho kiragikire oya bapfire rimwe bagutambika niyi leta ntabwo yishiri yambujije shiri utagufasha wa mugore yambujije mwana ntabwo ashaka apfa ndi mujya muza gushwanira Sechibi wey warame muciye mfite impungenge ko yabyivangamo nuko Paul yaba yishwe oya Paul uburyo tugomba kumwica mu tugomba kumwica ninjoro agomba kujyanwa ninjoro urumva noneho urabona no muri no minsi yiharajwe ibintu byo kuzinduka cyane ngo ari marangaya ngo ari mu maraporo ngo ibiki n'ibiki urumva kiriya gicuka byuka pora yapfa cyangwa se uretse nkwereke wowe ntubigemo njye mbikore ibyo bintu birashoboka ku buryo wowe nyine nta kibazo niyo bakora investigation wowe nta kibazo urumva kandi njye reka nkubwire niyo njye investigation yamfata nkafungwa sibyo imitungo ukayisigarana naba nizeye igihe nazaviramo ko nagira ute nazazanga nta kibazo yezu nkagira na gusura ukajya umusura nkabaho neza nta kibazo niyo njye usibye ko najya nzabikorana ubushishozi ku buryo nta muntu uzambona ariko niyo nagira ute nafata nize neza ko imitungo yirimo kuko wowe nta cyaha bagushinja aho ngaho tubona amahano afite rwose ubwo umwanzuro dufashe ni uwuhe mfanga byemeye nyine ubuzabikore gutyo urabindekeye shefu hanyuma sinzi niba amashusho naberetse n'amafoto ha mwarabonye ko bitari byo bitabaye nje narumiwe narumiwe cyane ntabwo naje nje kubeshya muri iyi kampani narumiye kuko ari amashusho ni ikimenyetso gihamya yuko babikoze koko mba deo nuko utahabaye deo yarantoteje arantoteza bikubitirana n'ibibazo nzi twagiye tunyuramo buri munsi uziko nageze aho ndavuga ntubanzanye nawe rw'ibibazo byari ndahekana buri munsi twahuye n'ibibazo hari n'andi hano ntakwegetse ahubwo hano hari n'andi mashusho ntakwegetse aya yose nagaragaza uburyo nari mbayeho muri iyi kampani nk'ugeragezwa sinzi icyo umuntu yakora gusa mubitekerezeho murebe namwe ibintu byabaye abo bantu bari buzuye bazimu cyangwa gusa icyo nakubwira cyo si ukwitaka si no kwigira mwiza iyi kampani iyo nza guterwa ubwoba nabo nkayita nkahunga wari gusanga na ofisi nta gikoresho na kimwe kirimo ndibaza aba bantu bari barwaye mu mutwe mubikurikirane ubuse ni bo baraza guhera he babihakana kuba bihakanye aya yose baraza kuyahakana mubikurikirane kandi mubakanire urubakwiye kuko kudakubita imbwa byorana imisega ntabwo twazagoma mu tuntu nk'utungutu duhoraho twaba tuvahe tujyahize twabaye mu bibazo byararangiye igihe cyabyo bigomba kutwigisha rero bikadufasha gushaka ibisubizo by'ejo hazaza uzi n'ikindi ndabumva rebere ndaza kubifatira umwanzuro gusa ikiri kuntereza ndagira ndetse ndi gushakisha kugira ngo umenye mama jonana ari icyo cyo ni ikindi kibazo gikomeye ariko jona ntabwo tuzi kugeza ubu ngubu ntabwo tuzi ahantu ari
Oya gushaka niko gushobora naduzane. Ikindi kandi mfite ikibazo. Umwana we ndashaka kumuzana mu rugo iwanjye. Kugira ngo tumufashe. Ariko ikibazo mfite uri umugore. Yarahindutse cyane. Yarahindutse. Nanjye se ko ntarashaka ngo umwana mutware ashwe. Ariko ndaza kureba uko bigenda. Ndashobora yuko mu bigenza nanjye ndengara amakirambi ntaho namujyana uriya mwana ariko kumujyana byari ngombwa. Noneho nkorera inyandikire y'abaruwa noti yohereze. Mbikore nonaha. Yego mbikore nonaha. Sawa. Ndeka mbikore rwose. Ngo suri nimba bikugora ibyo ngiye gusaba. Ndi mu kazi. Hakuru kujya mu kazi cyane.
kuki utanyishura kunyumva koko kura mugore mpa tabukazi vya mu office okay so ibi bintu kandi nibisubira nzakurukana gusa nabuze atinda kureba ko wibeshye Ni biki wowe ndakwiyamye Faustin ndakwiyamye ceceka hose nge nzatuza ruko pora pfuye nasi birakureba umva witonde Faustin witonde ibyo nibikureba none ninge bizakoraho nabwo ari wowe ushenze we ibyo nibikureye muzumva muzongye no kumamagara wa muri wa muskowe ceceka hose umva ninge uzafungwa ntabwo ari wowe urumva nibashake bazankatira imyaka ijana ibyo nibikureye sibyo icyo nshaka ni ukwica Paulo kandi nkamwica vuba okay. Ni bibaye byiza rwose wasiba nimero yanjye. Ba munyabwoba we. Ceceka hose. Wa muswa ngo ni Faust. Sinari kumbwira. Ngo nyamara de wongi ibintu winjiyemo ngo byo kumena amaraso ibintu nyibyo. Sibira murebe. Ewe. Icyo ntabwo bimurebe. Ngo bazagukatira ngo ngupfire muri gereza nusibira mureba biri siko nari umunyabwoba niyo mpamvu rero njye nemera mupfumu mupfumu muha misiyo umva akayemera direct ariko Faustin ni umunyabwoba arayemera ariko nawe izo soza ni zingahe se ariko araruta Faustin ntabwo ameze nka Faustin reka nkubwiye saa bwo wenda nubwo nsanze nawe uri mw'ibyo ngibyo akurangiye mu nzu ye ntabwo ari nziza urumva ndakubwiye mu bwoba bwanyishe ndumva no kurya byananiye kunywa amazi mbese ndumva ndimo gutitira none se Paulo arakwirukanye huye ntabwo nyirukanye ukuntu bimeze yafashe umwana ntabwo se umwana amujyanye he arabanza aranyihorera ndagumye nyenda mukurikirana njye nguva ngo umwana ngomba kumupimisha ngiye kumupimisha amaraso ngo menye neza niba ari uwanjye natekereje impamvu yabitekerejeho umwanya yabitekerejeho kure umva nahise mba nk'imbere uguye mu mazi ukuntu ntanze se usiko nabikubwiraga numva byibuze njye nzabikora nkamanza nkamenya ukuri ko bimeze none reba arantanze ibaze nasanga umwana atari uwe narwaye ndumva nacitse intege kuriki rero mva nagahuma munwa neza neza ntabwo ndi kubyumva ongera unsubiririwe amva icyo tumva ni iki se kinyarwanda mvuze yafashe umwana narangise aho twajyana ngo yafashe umwana aramujyana yego yanze wari muri hisi njye nubu nari nzi ibyo ijyanye no gutegura kubyumvikana yakuvanye mu kazi urumva akubwira ko ugiye kugira ute kujya ukuma mu rugo nese yafashe umwana wowe wari uri nese umugabo wamuza gufata umwana we mu rugo uyu mwana kuriya yamufata akamujyana heze njyewe numva ko bikina bisanzwe mbona wambaye neza umwana arasa neza mbona umugabo wambaye neza ese ugiye he amaza kumbeshya mu gihe gutembera niho nabwo namukurikiranye natangwa tereka mu bwiza ukuri ngiye kumupimisha menye uyu mwana amaraso niba koko duhuje
ati kuko mbese amara nkase kumbwira ngo atabyihorera hm byose ni wowe ni njye ute none se kuki tayisumba amagara se ngo byibuze nange muri cyo nkora barakumutangira mu nzira mutwandiye nawe rwose urara oya n'uri kumugara reka nkubwi none nese mbitekereza ndavuga se ni gute abiteke amangiye kingana iki ese gufata uyu mwanzuro yabikuye hehe nese numva ndumva na none subundi reka nkubaze puro kugira afata umwanzuro wo gufata uwa mwana ngo kikumupimije bigaragara ko hari amagambo yigeze kumva cyangwa hari amagambo yumva bavuga kuri amwana ashobora kuba cyo twumva niki kigaragara ko afite makuru menshi ahubwo Paul uriya mugabo sinzi aracecetse kandi acikanye ibintu byinshi wowe wakuza amakosa iyo uza kumpamagara hakiri kare ukambwira ati dewe ukora uko ushoboye kose urumva ugira icyo ukora Paul ajyanye umwana none ubimbwiye byarangiye Mutiganiyaga n'iby'amatelefone y'uvu kumva umuntu ari kukumva niki uvuye mu rugo bataragaruka ntabwo baragaruka namenya se bajye nyine njye mwetse ko nakibazo mwika ngumye mu rugo kuko yabona mise ngenda gutekereza ibintu mwetse ko nacyo nikeka ndamyetse nakibazo ugenda rero nange nibwo mise nkora urumva batarajya kumupimisha umva nabo mbizi ndabikubwiye nawe ugira icyo ubikoraho nge ndumva mana we usiko ko nkurije byibuze kibaye nayo inzi n'ibitaro barimo nari kugira icyo nkora nakora iki ntabwo nari kubura icyo nkora nose ubuhinduka n'ubundi wirukanye ku bitaro byose ugenda ureba ibitaro byose biri muri Kigali sindamenya bari hehe kuko rero tuzi rwabaye rwabaye cyangwa se wenda ahubwo umva ikindi kintu umuntu yakora ahubwo wenda umuntu yaza kumenya amakuru neza bavuyeyo kunda cyeka bibizamo data yobaheza ukanya ubundi ubugira ubwenge uri mu nzi n'ubwenge ubwenge n'ukamfatanye nibibazo urumva umwasho ndakeka ibizamo data yobakukanya urumva noneho ndankaza kumuneka nkamenya ibitaro vuyeho wenda ukaba ko wajya kwica bana nk'ibisubizo simbizi ko wabikora he ariko ta eh ako kantu ta ako kantu none se reka nkubaze batangira ibisubizo nyuma y'igihe kingana namakuru mbifiteho cyane ariko icyo nzi cyo kirakizaza amayinite cyangwa ubaza wa muganga hamagara umuganga umubaze kuki ibintu byose uba wabyoroheje wowe ntabwo ari ukubyoroshya ibingibi ndumva nasanga uriya mwana ndamufunguza mana yanjye we ibintu byawe byose biba bigenda gake mba nabikeneye ibintu byarangiye reka dukore ibishoboka wowe usigaye uhagarare urwane intambara namara kutubwira none se umubaze igihe ikizamini kimara byose bigenda gake nimero ndikuzibagirwa neza neza ndumva njye ntameze neza pe urebe ukuntu warangaye byikuze nta no kubaherekeza umenye n'ibyo bitaro urangije aho kugira ngo nshake inyuma ye inyuma ye wari kubikora ku buryo tutari kukubona aho kugira ngo bakurikire uraje ujangaze namwaretse ko ntacyo nikeka yewe yabona mfite ubwoba ari guhita abona ko ari byo mana yanjye we mushinje ibintu byinshi byinshi kabisa gira vuba sekibi sekibi we waramemukiye